bwo gushya uburyo bimera. Yagiye mu busambanyi, yamaze kubona ingaruka yakuye muri bwa busambanyi. Yagiye mu bujura yibwira ko agiye kwiba ya mafaranga akajya kuryoshya, ariko bimuviriyemo gereza, bimuviriyemo gukubitwa, bimuviriyemo gupfa, bimuviriyemo accident, acitse ukuboko runaka cyangwa se acitse urugingo runaka ararubuze. Aho ngaho ni umuhana avuyeyo, araza kukumva kuko nyine niko yubatse intekerezo ze, yemera yabonye. Mubaririze inzira aho zahoze. Nabivugaga ko tubaze abo bakuru ko isi y'uyu munsi idusaba kumera dutya. Ese babyeyi, twebwe mwebwe mu gihe cyanyu mwitwaraga mute? Mwagendaga mute? Iyo byageraga mu gihe runaka cyo kurambagiza, mwarambagizaga mute? Byagendaga bite? Noneho tubihuze gute n'isi y'uyu munsi? Mbese urubyiruko nagira ngo mbashishikarize gukora ubushakashatsi. Bakora ubushakashatsi, be kugendera ku muvuduko isi ifite y'uyu munsi, ariko batazi aho yavuye. Turabasuhuje mwese abadukurikira kuri Evangelize Le Monde. Mumeze mute? Amahoro y'Imana nabane namwe. Mwaramutse mute? Mwiriwe mute? Bwakeye bute aho muherereye? Mu mpande enye z'uru Rwanda, hanze y'u Rwanda, muri diaspora, ku migabane igize isi yacu aho mutuye, twizeye ko muri amahoro. Twe twagira umugisha kuramuka amahoro, turashimira Imana. Namwe rero nizeye ko mumeze neza, kandi Uwiteka akomeje kubabera Imana. Nimukomere rero kandi mugumye mugubwe neza, kuboko kwiza kw'Imana kube ku buzima bwanyu. Uyu munsi rero turi muri cya kiganiro cyacu cy'umuryango n'isi ya none, dukora hano kuri Evangelize, tuganira ibiganiro byinshi kandi turabikunda ko mudukurikira, turabikunda ko muduhereza ibitekerezo byanyu, turabibona uburyo mubikurikirana. Ntabwo rero uyu munsi ndi njyenyine, uyu munsi nagiriwe amahirwe yo kubona umusore mureba hano, nk'urubyiruko, nk'umuntu uri mu iterambere ry'umuryango, nk'umuntu wakuriye mu muryango. Hari icyo yifuza kuganira natwe, cyangwa se hari ibyo turi buganire kugira ngo twese tugire icyo twunguranaho nk'umuryango. Umuryango rero ugizwe n'abana, ugizwe na papa na mama, kandi abo ngabo iyo ari bazima, iyo bameze neza, bituma umuryango urushaho kubaho neza. Niyo mpamvu rero tubafitiye umusore hano, umutumirwa mwiza, kugira ngo agire icyo avugana n'urubyiruko muri rusange, uruhare rw'urubyiruko mu muryango, uruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'igihugu, uruhare nk'imbaraga z'igihugu, cyangwa se nk'amaraso mashya, nk'amaraso akenewe. Reka rero ntatinze mwakire abibwire, hanyuma tukomeze n'ikiganiro. Murakoze cyane. Wowe utarakanda subscribe uyikandeho, hanyuma ukoreshe uduhe comment. Ibitekerezo byanyu ni ukuri turabikeneye, n'iby'ingenzi. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Reka tumwakire. Mwaramutse mute? Twaramutse neza. Watangira wibwira abadukurikira kuri Evangelize Le Monde. Ndira tubanze dusenge kugira ngo birusheho kuba byiza. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, tugushimiye kubw'ineza yawe, tugushimiye yuko wabanye natwe, tugezeho kuri aka kanya atari ubwenge bwacu n'imbaraga zacu, ahubwo ni umugambi wawe. Duhe kuwukora muri aka kanya, umwuka wera tuyobore mu byo tuvuga n'ibyo dukora, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Kandi niyo ugiye gukora iki kiganiro nawe azarushaho kuruhurwa nawe, imitwaro yikorewe n'uyizi, ibiri kumuvuna umutima ni wowe ubizi, ibimuremereye byose urabizi, umubere igisubizo mu izina rya Yesu. Amen. Nitwa Joseph Muhizi, ndi umukristo. Ntabwo navuga ngo nkunda Imana, ahubwo Imana irankunda kurushaho. Nanjye naje kwisanga mu rukundo rwayo, rero nanjye nsanga biranyuze kuba nayikurikira. Nanjye ndayikunda rero, noneho ndi uwo nguwo. Arakoze cyane Joseph. Joseph, mwaramutse mute aho mutuye? Namahoro. Mwaramutse neza, urabona bimeze neza. Yego. Uwiteka guha umugisha rero kubwo kwitanga, ukemera kuza kugira ngo uganire n'abadukurikira, utubwire. Hanyuma aka kanya ndatekereza imikoro ngiye kuyigwa kugira ngo ugire icyo uvugana natwe. Nta n'ibibazo byinshi ndi bukubaza, ahubwo wowe ndatekereza hari bagage, hari ibintu biri muri wowe wasangiza urubyiruko rudukurikiye. Ingingo nyamukuru cyangwa se topic dufite iravuga ngo ni uruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'umuryango, uruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'igihugu. Iyi mikoro ndayiguhereza, wenda nzajya nkubaza gakeya, ariko uruhare runini ndaruguha kugira ngo ukoresha uyu mwanya ugira icyo ubwira abantu badukurikiye, kandi Uwiteka kwishimira. Akiriye imikoro rwose. Murakoze cyane, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Nishimiye kuba ndi kumwe namwe.
arambaza ati uruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'umuryango, iterambere ry'igihugu. Ndagira ngo tubanze twumve neza umuryango ni iki, hanyuma kandi igihugu nacyo ni iki. Ubundi kugira ngo habeho nasiyo habanza bwa mbere abantu. Abantu iyo turebye neza mu itangiriro ku gice cya mbere niho twaremewe, Imana iraturema. Imaze kubarema rero yabaremye kubera ko hari hariho ubutaka. Bivuze ngo igihugu ni abantu wongeyeho iki? Ubutaka. Imana rero ni gutyo yabigenjeje, iraturema, hanyuma ituremera n'ahantu nyuma yo gutandukanya amazi afata ahaho ubutaka bugire ahabwo, noneho natwe dushyiraho rero. Icyo nicyo gihugu. Muri icyo gihugu rero Imana yatangiye irema Adamu, ariko ibona ntago bihagije, imuhereza Eva. Bivuze ngo Imana niyo ntangiriro y'umuryango, niyo yatangije umuryango. Bivuze ngo muri projet z'umuntu kubaho kwe ni Imana yatangije uwo mushinga. Bivuze ngo rero umuryango ni umuntu urenze umwe, ni umugabo, ni umugore, kandi noneho bagirwa umumama, agirwa umugore kuko yamariye agahabwa n'umugisha w'abana, hanyuma umugabo nawe kubuzuza izo nshingano twavuze mbere. Icyo nicyo gituma ahinduka umugabo. Hanyuma rero bivuze ngo igihugu ni umuryango mukuru, ni ihuriro, ni seti y'umuryango. Icyo nicyo gikora igihugu. Noneho rero ya single element ya cya gihugu nicyo gihinduka umuryango. Bivuze ngo rero kubanza gutekanisha igihugu, kuvuga ngo igihugu kiratekanye, nuko umuryango ubanza ugatekana. Hanyuma rero umuryango ni ryari uzatekana, ni ryari igihugu kizatekana. Ndagira ngo mbabwize ukuri ko nkuko twatangiye nabivuze, twatangiye mu mushinga w'Imana, tukabaho kubw'Imana kugira ngo tuyiramye. Yaturemye kugira ngo tuyiramye, tuyiheze icyubahiro, noneho idushyiriraho ibizadutunga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ibyo byose rero yabikoze kugira ngo tubeho tunezerewe. Rero kugira ngo cya gihugu gitengamare, wa muryango utengamare, hari ibintu bikenewe. Icyo gikenewe ni iki rero? Ni uguhorana n'Imana, guhora twumvira Imana, tugendera mu mugambi w'Imana. Uko kugendera mu mugambi w'Imana rero nibyo bituma tubasha gutekana. Iyo twatekanye rero n'igihugu nacyo kigira umutekano. Hari ikintu rero noneho gishobora kubaho, ari nacyo wambwiye ngo ngewe mvugeho cyane, gishobora gutuma wa muryango udatekana. Wa muryango kudatekana kwawo ntabwo ushobora kuvuga ngo cya gihugu cyatekanye kandi umuryango udatekanye. Urubyiruko iyo turebye Zaburi 127 ni ijambo dukunda kuvuga, ariko ijambo ry'Imana rihora ririshya. Ijambo ry'Imana rihora ririshyashya, nta na rimwe rizigera rimenyerwa. Ntabwo rijya rimenyerwa. Reka dusome Zaburi ya Dawidi 127 dusome ku murongo wa 4. Ariko reka mpere 3 kujya byumvikane neza. Dore abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. 5 Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Ko kireze ijambo ry'Imana twumvise neza, ariko tunabanze twihanganishe n'abantu batari bagera igihe cyo kubona abo bana, kuko hari abamaze imyaka 2, 3, 5, 10, 15 gukomeza 20 batari babona abo bana. Ariko Uwiteka kumvire aguhereza abana mu izina rya Yesu Kristo. Impamvu z'abana guha abahungu, aguhe n'abakobwa, kandi ariko nawe ubafite. Iki nicyo tugiye kuvugaho rero, icyo usabwa kugira ngo abo bana bakubera umugisha. Tubonye neza ko abana ngo ni umwandu uturuka ku Uwiteka, mbese ni umugisha Uwiteka atanga. Kandi ngo hahiriwe ufite ikirimba kibuzuye. None ko hahiriwe ufite icyo kirimba kibuzuye, bahiriwe kubera ko abo bana bameze bate? Ni imyambi, mbese barabangutse, n'andi maboko. Niba Imana iguhaye abana, burya ibiguhaye amaboko. Hahandi udashobora kugera
bazahakugerera. Hahandi ushobora kujya ahantu, ushobora kuba ahantu harenze hamwe hatatu, kubera ko umwana umwe wamutumye aha, undi ari aha n'aha, undi ari aha n'aha, mbese ahantu hose ukabura hari kubw'urubyaro rwawe. Rero abo bana bazakubera umugisha mu gihe bahagaze ku bwa misiyo yawe. Ariko hari igihe noneho bazatangira kumva andi majwi, bumva andi majwi bavuga ati ariko nimwitware murya, mugende murya. Mu gihe rero batangiye kunyuranya n'amabwiriza y'umuryango, bivuze ngo na cya gihugu batangiye kunyuranya nacyo, niho bazatangira kuduhindukira umwaku. Aho guhinguka umugisha, bahinduka ikibazo. Ababyeyi rero barasabwa iki kugira ngo babana barusheho kutubera umugisha? Bibiliya iravuga ngo menyereza umwana imigani, menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo akiri mutoya, ngo azarinda asaza atari yava muri iyo nzira. None ko twumvise ko abana basabwa kumenyerezwa inzira bakwiriye kunyuramo bakiri batoya, ndagira ngo noneho nanjye nguhereza akanya ubanze uvuga urwo ruhari rw'ababyeyi. Ni gute muzatumenyereza, ni gute mutumenyereza? Noneho nanjye ndaza kugira ikindi nongeraho nyuma y'uko umaze kutubwira uburyo ababyeyi mutumenyereza. Arakoze cyane Joseph, arakoze. Abadukurikira murabizi, wagira ngo neza twari kumwe, hari ikiganiro mperutse gukora, ndimo mvuga wagira ngo sinzi ukuntu yisumbaza gutyo, ariko hari ikiganiro mperutse gukora kivuga uruhare rw'umubyeyi. Navugaga ku ruhare rw'umubyeyi w'umumama ku mwana w'umukobwa, niyo pati nari mvuzeho. Tuzavuga no ku ruhare rw'umubyeyi w'umugabo mu mirererwe y'abana, gutanga uburere. None rero urambajije uti niki uruhe ruhare rw'ababyeyi nkatwe kugira ngo abana muba bo mugomba kubaho? Wavuze ikintu uravuga ngo umugore kuko yagize urugo akabona umugabo, n'umugabo umugabo kuko yabaye umugabo nyine yubatse urugo yavuye iwabo. Ariko hari ikindi kintu cyo kuba umubyeyi, witwa mama ukitwa papa kubera ko wabyaye Yesu nk'uko twavugaga. Niyo mpamvu watangiye uvuga uti dusabiye Imana n'abatarabasha ni abagore n'abagabo ariko ntibarabasha kwitwa ababyeyi, Imana ibabahe. Rero nkatwe ababyeyi twagiriwe umugisha, Uwiteka akaba duhaye iteka ryo kubyara. Nibyo navugaga, ngewe nka mama Queen nk'umugore mfite uruhare runini. Niba ndimo nkubwira nti Joseph tubwira ni uruhe ruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'umuryango n'iterambere ry'igihugu, bivuga ngo ujya kugira uruhare nk'ubu wowe aho ugereye ahangaha, hari uruhare rw'ababyeyi bagize mu mirererwe yawe mbere y'uko ugera muri iki cyiciro. Nk'uko twavuze ngo igiti kigororwa kikiri gitoya, cyangwa nk'uko wahoze utubwira uti menyereza umwana inzira akwiye kunyura akiri muto azarinda akura ayisaziremo. Ngewe nk'umuhuzabikorwa, ngewe abamama mbita abahuzabikorwa bo mu rugo. Niba ndi umumama, hari inshingano nini mfite mu kurera, kuko bwa burera abana babonera mu rugo butandukanye na bya bindi tubigisha mu mashuri. Njya nkunda kuvuga nkavuga ngo umuntu wamutanga amafaranga menshi akiga kaminuza akaza agakora akazi keza akajya ahabwa ibihembo by'indashyikirwa, ariko mu by'ukuri uburere ntabwo afite bwo mu rugo. Twebwe rero ababyeyi uruhare tubafiteho ni ukubamenyereza inzira, ni ukubatoza ya mico, bwa burere bazi, bwa bundi bw'ibanze. Kuko hari igihe ni gute tuzabikora twebwe? Ngewe nk'umumama, ndavuga nk'umumama simvugira umugabo kuko ntabwo, hari uruhare rwanjye nk'umumama mfite ububasha. Twemere ko mbere ya byose ababyeyi dufite ububasha, ubwo buhasha twarabuhawe n'Imana. Aba bana tubyara kuva ku mwana, reka nkubwire Joseph, ijambo ry'Imana ryaratubwiye, rijya ritubwira ukuntu Abisirayeli bari mu Egiputa bahuye n'uburetwa, baza kugeza n'igihe barambuka, urabizi bagera mu gihugu cy'iwabo i Kanani. Ariko bitewe n'urugamba banyuzemo n'intambara bagiye barwana, ngo n'ubyaye umwana akajya amwonsa amwigisha, akajya amubwira ati mwana wanjye uramenye wowe nk'aya mashereka, ariko umenye ukunda Imana. Abana bagahera bakiri ku ibere babonsa babatongera. Niba tuzi ko, ngenda bivuga, niba tuzi ko ababyeyi bajya batongera abana amagambo, bakabavuga amagambo mabi bakabasohoraho, dufite n'ububasha bwo kubashyiramo amagambo meza, kuko bano bana tubyara igihe bakiri batoya baba ari mu mitwe yabo haba harimo ari ahantu hari vide, haba hakeneye kuzuzwa natwe. Ibyo by'ibanze tubaha rero nibyo bibazamukamo, umwana konka ya mashereka wamwonyeje, hanyuma icyo umubibyemo akaba ari cyo uzasarura. Ntumbwire ngo umwana umaze kurenga imyaka 12 kujyana hejuru, kumushyira ku murongo biragoye. Ariko umwana watangiriye hasi, nkuko umumenyereza iyo nzira, umutoza umwana yifata atya, umwana avuga atya. Nimvuga gutya, iyo bavuga ngo uwiba ahetse aba yigisha mu mugongo, bishatse kuvuga iki? Umwana uhetse mu mugongo icyo ukoze
areba, burya abana baba bareba ibyo dukora byose, umwana akabikuriramo. Niba ugiye kwiba uhetse umwana arabimenya, aravuga ati mama, ya maraso tubonsa, za kamere zacu, niba uri umusinzi, uri umubyeyi, umwana agakura abona uri umusinzi, azabikuriramo. Bivuga ngo njye nk'umubyeyi mfite ububasha n'ubushobozi bwo guforoma umwana, nkagira base muha mu burere, hanyuma yagera no muri ya myaka y'urubyiruko handi azaba atangiye gusa nk'uwigengamo. Iyo ageze ahantu ntari, abasha kuvuga ati hari ibintu mama yajyaga ambwira, nubwo yagira andi makuru afata ariko ahera agenda baza kuri ya yandi namuhaye. Ndumva rero uruhare rwanjye nk'umubyeyi nakubwira, tubafiteho ububasha n'ubushobozi, kandi ubigira igihe umwana aba atari yakagera igihe cyo hari igihe umwana agera utaragize icyo ukora ntiyumve. Sinzi niba ubyumva icyo nshaka kuvuga. Rero nkatwe nk'ababyeyi nk'uko warumbajije, dufite uruhare runini kandi dufite n'ububasha n'ubushobozi bwo kubaha indero. Hari ikiganiro nakoze ndimo mvuga ngo ababyeyi, niba leta ishyiraho inganda ikigisha umuco nyarwanda, ikigisha kirazira, ikigisha indangagaciro, natwe ababyeyi dufite ububasha n'ubushobozi bwo kwigisha indangagaciro abana bacu, tukababwira kirazira, abana bagakura bafite umuco n'indero bikwiriye umwana. Iyo ageze aho utari nk'umubyeyi, abasha kwibuka bya bindi wamubwiye, akagenda yongeraho ibindi ariko ashingiye ku byo wamubwiye. Urakoze cyane, ngaho ukomeza. Arakoze, avuze ahantu heza nanjye nshaka kuba ariho nshingira kugira ngo turusheho kubivugaho byumvikane mu buryo bwiza. Wavuze gutongera. Yego. Umwana yavuka, ibitabo bitandukanye biri scientifique bivuga ko avuka ameze nk'ikibaho gihanaguye. Urabona kiriya kibaho cyo mu mashuri gihanaguye. Iyo gihanaguye bivuze ngo cyiteguwe kwandikwaho. Iyo wanditseho biology, umuntu wize yaje asanga ko ari biology. Iyo wanditseho physics, umuntu uje wese abona ko ari physique, bigendanye n'ubumenyi afite muri physique. Iyo ushyizeho imibare, biza ari imibare. Noneho tubivane muri ibyo ngibyo tubizane mu buzima bwacu rusange. Iyo umwana umushyizemo, wanditsemo gukunda igihugu, values, moralities, umwana akura ari mwiza ku ndangagaciro nk'uko wabivugaga. Wavuze abisere ngo yonsaga umwana, ariko akamwonsa ati mwana wacu, turi mu gihugu kitari icyacu, ariko tugomba kuzagera mu gihugu cyacu. Uramenye, ntuzitware nk'abanyegiputa, ntuzagire gutya na gutya, uzirinde urwango mwana wanjye, uzirinde amatiku. Akamubwira mbese indangagaciro ziranga igihugu cyabo nubwo bari mu kindi gihugu. Ariko twebwe igitangaje rero cy'uyu munsi ni ikihe? Ababyeyi muri cya ubundi umwana muri kwandika kuri cya kibaho navugaga kiva akivuka, kuko umwana hari amezi agera kuri 2 cyangwa se 1 n'igice 3 umwana mara areba ibirorirori atari yareba neza, ariko aba yumva, abafite ubushobozi bwo kumva, kandi nubwo adasubiza ariko abayumvise. None yatangiye kureba rero ya look kwa kuna kubona we nk'umubyeyi, atangira nibyo atangira kugenda yandika ku kibaho cye, atangira kwandikaho. Ibyo turi kwandika ku babyeyi rero nibi, ni byabi ku bana nibi. Cyagiye mutongana, ngira ngo mbwira ababyeyi sindagerenda muri icyo cyiciro cyo kuba umugabo ngo mvuge ngo mfite umugore n'abana, wenda ngo mvuge ngo intambara zabo ndazizi, ariko iyo ufunguye amaso kureba urareba. Banyemere rero mere nk'igi rigiye guhugura inkoko, rigiye guhanura inkoko. Ababyeyi ndagira ngo mbabwire, bafite icyumba n'abadafite icyo cyumba bazajya bagenda bajya ahantu mu ishyamba, nibumva hari ikintu runaka batumvikanaho bakiganireho. Nimba ari ku gutongana batonganireyo, ariko nibagaruka imbere y'ababana bagaragare bameze neza. Hari akantu njya nkunda gukundira abazungu. Umuzungu uragenda usange we n'umugabo bakoze divorce, batandukanye, ariko muri uko gutandukana kwabo ntago bishobora kugira ingaruka ziziguye ku bana. Nibarwana baragenda barwanira iyo barwanira, nibatukana baragenda batukanira iyo batukanira, ariko nibagera imbere y'abana bagerageze bakora igishoboka cyose kugira ngo baberere ku rukundo. Kubera ko twavuze neza ko kwa gutwi kwa wa mwana nubwo atari kugusubiza kurimo kurakora, cya kibaho kirimo kirandika, rya jisho rye ririmo riramuhereza ibyo bintu ari kureba. Ni hahandi rero uzasanga kumwe ati mwana wanjye jya ukunda abantu,
kandi umusabe gukunda abantu muri ya shusho yakubonanye hagati yawe na se n'abaturanyi yagendaga ku rusengero aho tugenda muri sosiyete tubamo, kubona uko ubana n'abantu abone wowe muri bya bindi wakoraga nta rukundo rubimo, bityo bimere nk'aho ushatse kubwira intama ngo ntama guhinduka ikirura, ngo kirura ahinduka intama. Ntago bishoboka. Niba cyaratorejwe mu birura kizakura ari ikirura, nimba yaratorejwe mu ntama izakura ari intama. Rero aho niho nshaka kubwira ababyeyi nibamenye icyo uburyo bitwara ku bana babo kugira ngo batume tuba abana bazima. Hanyuma nubwo yenda hari ukundi kunza kubivugaho mu bijyanye n'urubyiruko ahandi hantu turi gukura imico, ariko byose birimo birashingira kuri abo babyeyi. Abo babyeyi barimo baradutongera amagambo mabi. Nari mvuze ibyo ngibyo twebwe twiyumvira, umwana yumva atari yanasubiza, ariko noneho reka mvuge noneho ku babyeyi nabo batongera abana. Umwana uzabona afate yenda se iyi telefone akubite hasi, uzabona afate telefone arigate mu gihe akiri muto, ameze nk'uri mu bushakashatsi. Ariko iki kintu ko kindi imbere kiryoshye bingana iki, gisharira bingana gute, mbese ari mu bushakashatsi kugira ngo amenye, agira ubumenyi, yandike kuri cya kibaho nk'uko nabivugaga, amenye gutandukanya ibintu. Rero we niba ari muri rya gihe cy'ubushakashatsi, rero yemerewe kumena ibintu, yemerewe kubita hasi ibintu. Noneho mu gihe abikoze gutyo, hari umubyeyi rwose n'ubu uri kudukurikira wagicucuwe, wakigoryiwe, umeze nka so, umeze nka nyoko, byishe amagambo nk'ayo mabi mabi mabi, n'ubundi nabi wanyu uturuka niko bari bameze, ugiye kumera nka runaka. Ayo magambo yose urimo uramwaturiraho, ejo nicyo uzasanga yabaye cyo. Kuko ijambo reka mbabwire, duhereye ku itangiriro nk'uko nakomeje kugenda mbivuga, ngiye magambo yanjye menshi nirifera kuri Bibiliya kuko niho hari ubuzima. Kuko ibitabo 66 nta kuntu bitaba birimo izingiro ry'ubuzima bwacu bwose tuzabo. Niyo mpamvu ibyo mvuga rero byinshi nibanda kuri Bibiliya. Imana ijya gudurema mu itangiriro yakoresheje ijambo, iravuga ngo ntihabeho iki n'iki, kibaho. Inyanja nifata ahantu hangana gutya, nijya ahangaha birakunda, amazi ntiyemere kurenga, ubutaka nabwo bwemerewe gutangirira ahangaha bukarangirira ahangaha. Mbese habeho ibiguruka, habeho ibikururanda, habeho inyamabere, ubwo natwe muri famiye natwe turimo, habeho inyamaswa zigiye zitandukanye, habeho imisozi, habeho ibibaya, habeho udusozi. Ibyo bintu byose bigenda bibaho kubw'ijambo ry'Imana. Bishatse kuvuga ikire na Satani ajya kuva mu ijuru, ntabwo Imana yegeze ijya mu diweri ngo irwane nawe, kuko Imana ni umutware, irakomeye. Yarategetse ngo ndaguciye, aragenda. N'uyu munsi umuyobozi runaka yavuze ngo uyu muntu nibigende bityo, bigenda bityo. Ndi kwerekana umumaro w'ijambo. Nimba wamujyanye mu bintu runaka, ahanini navugaga b'abazungu natwe usanga abirabura dusunika abana mu byo twebwe dushaka. Mwana wanjye nakuze runaka yaransuzuguye, ni umuganga. Mwana wa uzaba umuganga maze natwe tuzabasuzugure kuko natwe badusuzuguye. Mwana wa nasabye runaka ngo azanyubakire, aje kunyubakira abikora nabi. Mwana wanjye ndashaka uzaba umwubatsi. Umwana abanza wicarane nawe mujye inama. Mwana wanjye urashaka iki, ukunda iki? Hanyuma kandi no muri Pawulo pe bw'ubutoya, burya ni naho umurebera, niho abazungu babarebera, kuko bagana ibyo bintu umwana akunze gukora cyane. Ibyo ngibyo ni by'abana. Ababyeyi rero bige kuganira n'abana, barebe ibyo abana bakunze. Hanyuma wa mwana najyamo bikunze bikanga, bivuze ngo muhindurire hakiri kare, umujyane mu bindi urebe, na gutyo kuzageza igihe wa mwana azagaragarira noneho ahantu ahagaze neza. Rero ababyeyi musigaho kwita abana baswa, ntabwo ari abaswa, ahubwo ashobora kuba yarayobye. Banza umenye neza niba atarayobye, kandi uko kuyumuyobora neza uzanabifashwamo n'Imana. Ubwo naringize mvuge kuri icyo ngicyo rero cyo gutongera. Ababyeyi bige gutongera abana neza, babwira amagambo meza. Ayo magambo niyo azatuma tugira umuryango mwiza, tukagira n'igihugu cyiza. Hanyuma rero nari navuze ngo tuvuye kuri urwo ruhande rw'abakiri batoya cyane, noneho reka tugere kuri wa mwana wageze mu gihe cyo gutandukanya icyiza n'ikibi. Bibiliya yavuze gute mu Mubwiriza 12? Mubwiriza 12 guhera ku murongo wa 1 aravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera, ubwo uzaba uvuga uti
sinejejwe nabyo. Urubyiruko rero iyo tugeze muri iki gihe cy'imbaraga nk'uko twabivugaga ngo turi imyambi, usanga tunyaruka ariko tukanyaruka with a purposeless, nta ntego ituma tunyaruka, tukabona ibintu iyo bijya tukajyana nabyo, aho urusaku ruri cyane akaba ariho tujya. Mbese turi banyamujyi iyo bijya mu magambo make, kandi biratubwiye ngo tujye twibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwacu. Mu minsi y'ubusore rero ndajya mu mbabwire, ntabwo ari igihe cyo kurangara, ntabwo ari igihe cyo kuyoborwa na za YouTube muri iki gihe cyacu zigezweho, ntabwo ari igihe cyo kuyoborwa na Facebook na WhatsApp, ahubwo ni igihe cyo kwegera Imana. Ese Mana, ko wavuze ngo mu minsi y'ubusore bwanjye nkwibuke, ni ukubera icyo ushaka ko nkwibuka Mana? Ese urashaka kunsobanurira ahazaza hanjye? Ese urajya mubwira impamvu yo kubaho kwanjye ko ari cyo gihe cyo kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi? Mana, ni ukubera icyo ushaka ko nkuyoboka, nkugisha inama mu mikorere yanjye? Twebwe rero uzasanga kugirwa inama, tugisha inama inshuti zacu, bagenzi bacu, uri kubyumva? Mbese Imana twayiteye umugongo, kandi irashaka ngo tujye tuyibuka mu minsi y'ubusore. Kubera izihe mpamvu twabivuze? Kugira ngo ikuyobore. Mwana wanjye Joseph, narakuremye, ariko nakuremeye iki? Icyo nakuzaniye ku isi ni ukugira ngo uhindurire benshi gukiranuka muri secteur yiwe muri politike. Nuko ntabwo naguca ku ruhande, Imana yagiye imfasha mu gukura kwanjye, aho ngeze nkayobora benshi bakanabihuza yenda na Yosefu, ngo ni umwuka urimo w'ubuyobozi, ishuri nize nkayobora nka chef de classe, doyen, representant, mbese kugeza no mu kaminuza naho nkomeza kugenda n'umuyobozi bagirira icyizere. Njye niba Imana iri kumbwira ko kubera abandi icyitegererezo, kubayobora bagatunyure hano twakora iki, tujya inama, twabigenza gutya, aho ngaho niho ngomba gukomeza kuguma ku isoko ya mpano yanjye nashyizwemo, ya cya kindi niyumvamo ari cyo kuyobora. Niba niyumvamo kuyobora kandi nkagira umugisha abo nyoboye bakanyumva, tukumvikana ibintu ibyo intego twihaye tukazigeraho, biransaba kuguma imbere y'Imana. Mana, ongera umpereze ubwenge, kubera ko ubwenge nabivuze ni ibintu biri progress. Ubwenge mfite ku myaka 25 ntabwo buhagije ku myaka 30. Bivuga iki? Reka turebe no kwiterambere yenda by'ibi bikoresho twavugaga, ibi smartphone. Turebye neza twatangiranye na first generation. Iyo first generation hari ubushobozi yari ifite, ubwo bushobozi yari ifite bwaje kuba bwisumbuyeho muri second generation. Mu third generation nabwo bwari bwisumbuye. Ubwenge bwacu nk'abantu ni gutyo nabwo bugenda bwubaka. Umuhanga witwa Socrates yaravuze ngo nzi ko nzi, kuko nzi ko ntacyo nzi. Bivuze ngo rero umuntu ahora yiga, duhora twiga, duhora tumenya. Ngicyo nakoze nanafunguriye ubwonko bwanjye kumenya. Niyo mpamvu nabwo Imana uhora unyongerera ubwenge, kubera ko nyine nk'uko twabivugaga, kuyobora abantu bo muri 2005 muri ya first generation, nta umuntu atashoboraga kuba yakifotoza, atashoboraga kuba yakoresha internet ahageze hose. Ariko uyu munsi kubayobora uwo muntu wo muri 2005 n'umuntu wo muri 2023 baratandukanye. Bitandukanye n'uwa 2020 kandi bitandukanye n'umuntu wo muri 2026. Abantu baratandukanye. Biransaba rero guhora ndi imbere y'Imana. Mana, nyongerera ubwenge, aba bantu babwira iki, aba bantu ngendane nabo gute, kandi nanjye biransaba guhora nihugura, ngendane nabo, aba bantu bafite umwuka umeze gute. N'ababyeyi ni gutyo bimeze. N'ababyeyi birabasaba, impamvu ntabwo tujya kure y'umuryango, kuko turi kuvuga umuryango, igihugu, urubyiruko, nicyo turimo turavuga. Birasaba n'ababyeyi gukura. Umubyeyi sigaho gutekereza. Ababyeyi b'iyi minsi baratekereza uko babagaho muri 2019 muri 2000 sore muri 1999 kugeza muri za 2000 barashaka ko uko bayoboraga abana, ariko n'uyu munsi batuyobora. Oya, ntabwo bizashoboka. Uyu munsi birasaba ko umuyobore, ariko namubwira ati mwana wanjye, dore iyi ni telefone. Iyi telefone harimo ibyiza, ushobora gushyiramo Google search, iyo za Wikipedia zikajya zigufasha mu kwiga. Ushobora gushyiramo ijambo ry'Imana, iryo jambo ry'Imana rikajya riguhugura. Ushobora gushyiramo piano,
ukigiraho gucuranga, ushobora gushyira hariho ibyiza n'ibibi. Ababyeyi birabasaba ubundi bwenge kugira ngo babashe kugendana n'urubyiruko muri iki gihe cyane. Nanjye niyo mpamvu navugaga rero ko nsabwa kuguma imbere y'Imana kugira ngo irushaho kumpereza ubwenge, hanyuma nindushaho kugira ubwenge ndushaho kugenda ntera imbere nitwuhiriwe mu mibereho yanjye ya buri munsi. Nawe rero urubyiruko nk'uko twabivugaga, we aragenda ajya kugisha inama mugenzi, najya kumugisha inama arasanga ari wa wundi ukontororwa na alcohol. None se niba yarayashyizemo alcohol, ubwonko bwe butegekwa n'iyo alcohol, araza kukugira inama imeze gute? Niba ari umusinzi, arakubwira ko we iby'imbaraga bikoreshwa n'ubusinzi, ati rero ngwino nawe dufate. Arakubwira ko kugira ngo aterete umukobwa ari uko asabwa kuba yanyweye itabi yidroze kugira ngo abashe kujya gutereta umukobwa. Arakubwira ko kugira ngo abashe kugira gutera imbere yasambanye n'umukire runaka. Icyo nicyo ari bukubwira, avuga ati n'ubwo ubwenge bakanabibuza ngo n'ubwo ubwenge Imana izakoreka. Ariko ntibibuke neza ko Munsi avuga ngo wowe ububuze ubusaba Imana, Imana niyo itanga ubwenge. Azakubwira ko niba yarabonye akazi binyuze muri busambanyi twavugaga, niba yarishe umuntu yarangije ibi n'ibi kugira ngo abashe kugira icyo ageraho, nawe niyo nama kugira. Hanyuma se nakujyana muri iyo nama, muri iyo mico mibi ko ariyo yamufashije, birikamara ko nawe aribyo bizagufasha. Ngiyi impamvu Imana itubwira ngo mu busore bwanyu ni mu nyibuka. Ndumva aricyo naba mvuze ku bijyanye n'urubyiruko, ku bijyanye no kugira umuryango mwiza, ku bijyanye n'igihugu cyiza. Ndumva aricyo ngicyo navuga, kuko ari icyo gihugu twavuze ko ni projet y'Imana, ari uwo muryango ni projet y'Imana, ari urwo rubyiruko ni projet y'Imana. Ndabashyira inama kugira ngo turusheho kugaruka ku Mana, tuyigishe inama, hanyuma ihora itwagura ubuzima bwa buri munsi. Ndumva aricyo naba mvuze. Arakoze cyane Joseph, ndagomba mubaze kandi arakoze ku bw'amagambo meza, ibintu byinshi avuze. Buri muntu wese burya agenda yumva, ubwo ndimo kumva uruhare rwanjye nk'umubyeyi, kandi namwe murumva uruhare rwanyu. Turimo kuvuga nyine uruhare rw'umwana, rw'urubyiruko mu iterambere ry'umuryango, turimo kuvuga uruhare rw'urubyiruko mu iterambere ry'igihugu. Ese Joseph, nkawe uri umwana wiga muri kaminuza, ni umwana ubabarire kwita umwana kubanje umwana, wamaze kumbaza ngo Mama Queen uruhare rw'ababyeyi kera twakuze, abantu babyaraga abana benshi nk'uko babivuze, umubyeyi akaba afite imbaraga, akaba afite amaboko, yabona abana bagandagaje mu rugo, abasore kwa runaka agatinyika kubera baba bafite abana, ugasanga abana bo hambere banatandukanye nabo. Nubwo hambere hatari hari ikoranabuhanga n'imyigire ihambaye, ariko abana bo hambere wasangaga bafite abasore bo hambere bazi icyo gukora kandi n'ubu ubona urubyiruko rurimo rupfa iki, rurimo rupfa rute, rurimo ruzira iki, bibereye inzitizi iterambere ry'umuryango, kubera ko urasanga hari ibintu byinshi. Ikiganiro cyacu cyitwa umuryango n'isi ya none. Nkamwe nk'urubyiruko, wenda wowe uri umusore w'umukristo, hari uburyo wifuza kuba ejo hazaza, hari uburyo wifuza ku izina ry'ababyeyi bawe, kuko nigeze numva umuntu arangije akavuga ngo baba ngo runaka ngo arabica kuri mbese na se ko ari uko yari ameze, ngo ni uwase. Undi ukajya kumva umwana yashaka byamunanira, ati umwana ni uwa nyina, sibyo? Ukumva ko umwana ubaye ikigoryi arabuwa nyina, umwana ubaye iki araba abiritirirwa ababyeyi. Ndashaka kugira ngo baze wowe nk'urubyiruko, iki wabwira urubyiruko mugenzi rwawe kugira ngo murusheho kuzaba abantu bahesheje ishema ababyeyi babo, batazagira ipfunwe ry'uko bababyaye. Kuko uyu munsi hari ababyeyi barimo kureba abana babo bakavuga ngo iyo abatwara umubyaye buriya rutwa n'uwapfuye akira. Ndagira ngo mbanze ntere kuko uvuze ngo urubyiruko rwo hambere rutandukanye n'urw'uyu munsi, ngo abahambere bari bameze batya, ab'uyu munsi bameze batya. Ndagira ngo mbabwire ko nta generasiyo ibura ubu. Iyo tujya kureba neza, nigeze kuganira n'umutaka wanjye, umukecuru wanjye yatabarutse mu minsi ishize, afite imyaka 85. Yanganirije nibo basa nk'aho batangiriyeho kwiga. Aba mbere yabo ntabwo bajyaga kwiga, mbese barabyumva mu mateka y'u Rwanda. U Rwanda rumaze imyaka hafi isaga 923. Urumva we amaze imyaka 80
generasiyo iri imbere ye cyangwa se igisekuruza kiri imbere ye ntabwo bigeze biga kubabona rero bo aribo bakobwa batangiye kugana ishuri batangiye kuba ati baciye umuryango baratunaniye bigenze gutya na gutya ariko ndagira ngo mbabwire ko atari gutyo bimeze n'ababyeyi rero w'uyu munsi nk'uko natangiye bivuga mu kanya kashize murashaka ko tugenda urubyiruko murashaka mutuyobore nk'abo ngabo bo mu myaka za 90 nk'abo ngabo bo mu first generation mu second generation birabasaba ko musenga Imana ibahereza ubwo bushobozi bwo kutuyobora bigendanye n'iyi 4 generation igenda yo guhereza kuko 5 generation yagiye kuza y'ikoranabuhanga n'ibintu cyane bitandukanye n'uko iyi 4 generation yari imeze birabasaba rero kuzamura intekerezo birabasaba abapasiteri birasaba abayobozi bacu b'igihugu abayobozi b'imiryango abapapa abamama birabasaba kuzamura intekerezo no gukuzwa n'Imana bigendanye n'ibihe natwe tugeze kuko bitari ibyo ngibyo muzasanga urubyiruko twe tuzabarenga kuko turafungutse mu kwiga bitubarengaho bimutanya kujya mutubwira ngo bigende gutya na gutya musange twebwe si gutyo tumeze twatangiye kureba aho ikoranabuhanga rigeze twatangiye gutekereza bigendanye n'iyo 5 generation hanyuma habeho icyo nakita conflict generation amakimbirane ariho twumva abana tutangiye ari nacyo kibazo dufite uyu munsi mu bihe wenda ntabwo ndi bukivuge twazakivaho gusa ubutaha iyo conflict generation ariko ni ikibazo gihari usanga ababyeyi bavuga ngo abana b'iyi minsi baratunaniye abana ngo ababyeyi b'iyi minsi baratugora icyo nicyo twita conflict de generation itumvikana hagati y'icyo gisekuruza cyo hambere ndetse natwe aho reka mbimaritse kuko tuzabivugaho mu bundi buryo ariko bwumva yumvise reka nigarukire ku rugero iyo dusomye Yeremiya igice ni cya 6 umurongo wa 16 ngo ngiye kugaruka ikibazo wari wambashije cy'urubyiruko rw'uyu munsi twitware gute kugira ngo tube urubyiruko rubereye igihugu rubereye umuryango twitware gute Uwiteka aravuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri abariyo munyuramo reka nongere gusome navuze ko ni Yeremiya igice cya 6 umurongo wa 16 dusome mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka avuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri abariyo munyuramo ibyo ni ijambo ry'Imana munsi nza gukomeza urasanga aho bavuga ngo bari ko barahakana ndetse hakomeza kuvuga niho muzabona uburuhukiro mu mitima yabo ariko barahakana bati ntituzayanyuramo bivuze ngo dore aho na ya conflict generation navugaga aho irimo iraturuka baravuga ngo urubyiruko turasabwa nabivuze turasabwa kugisha Imana inama umubwiriza 12 nkuko hari tubwiye ngo mujye mwibuka Uwiteka mu isi usore bwanyu ahangaha rero batubwiye ngo muhagarare mu nzira nyabagendwa mu nzira nyabagendwa birashaka kuvuga iki hari abo babyeyi hari abo basekuruza hari abo bayobozi dufite bakuru ku rwego runaka imidugudu tugari duhagarare tubabaze twicarane nabo tuzi ko byakorwaga biti ese ko iyi 4 generation idusaba ko tumera gutya isi uyu munsi idusaba ko tumera gutya ni gute twabifata tukagendana nayo ariko dushingiye ku n'ahashize hanze kubera ko ububakiwe uyu munsi utwashingiye ku hashize umeze nk'iki umeze nk'umuntu uzamuye igikanda cy'inzu ariko kizira fondasiyo cyangwa se kubera ko nta makuru y'ahashize ufite ugasa nkaho ugiye gufata fera beto ukabetona igikuta ukabetona ku bikuta ariko fondasiyo hari n'imitumba hasi hari n'imitumba fondasiyo ntari kuko nta makuru ntabwo uzi gukomera kwaho mubaririze inzira
aho zahoze. Nabivugaga ko tubaze abo bakuru ko isi y'uyu munsi idusaba kumera dutya. Ese babyeyi, twebwe mwebwe mu gihe cyanyu mwitwaraga mute? Mwagendaga mute? Iyo byageraga mu gihe runaka cyo kurambagiza, mwarambagizaga mute? Byagendaga bite? Noneho tubihuze gute n'isi y'uyu munsi? Mbese urubyiruko nagira ngo mbashishikarize gukora ubushakashatsi, bakora ubushakashatsi, be kugendera ku muvuduko isi ifite y'uyu munsi, ariko batazi aho yavuye. Sibyo? Iyi si yo ubwayo nk'uko twabivugaga yubatse mu buryo bufunguye, buri open. Ku muntu wese ushaka kwiga, iramworohereza mu kwiga. Iramworohereza mu kwiga kubera iki? Nabivuze, niba uyu munsi hagezweho iyo 5G, ariko hagezweho 5G, ariko kuko hahereye kuri 1G, one generation. Uko kuntu bagiye bayubaka rero, biradusaba ko natwe urubyiruko twicare tubaze, isi y'uyu munsi iradusaba ko tumera dutya. Ese isi yo muri first G yari imeze gute? Muri second G yari imeze gute? Mu third G yari imeze gute? Hanyuma duhuza ayo makuru tugiye guhuza rero n'uyu munsi, nibyo bigiye kudufasha gusakara umuryango wacu, nibyo bigiye kudufasha gusakara igihugu cyacu, kugira ngo kitazanyagirwa n'ibyago runaka, kitazagira ingorane runaka. Kubera iki? Dufite amakuru yo ku ibintu bikorwa bitya, nubwo hari izo za interinete. Reka mvuge kuri aka kantu gatoya. Uyu munsi nawe reka mpite nanagushingiraho, urajya gusura famiye, ni umugore n'umugabo. Muri ka kanya ababyeyi bafataga ko kuganira, umugabo aba ari bize ku telefone ye, umumama nawe ari bize ku yindi telefone. Yewe ubu mbivuga, hari n'abari bari kubikora. Umupapa ari mu chambre arimo arachatinga n'abantu be runaka, umumama nawe ari muri saro cyangwa ari n'ahandi, cyangwa bari kumwe mu mwanya runaka, bari muri ibyo bikorwa. Mu gihe bakaganiriye, bakagira inama, umunsi we wagenze gute? Ese ku kazi byagenze gute? Cyangwa mu rugo byagenze gute? Nanjye byagenze gute? Kugira ngo bakomeze bategura umunsi w'ejo, bagiye kubivangirwa n'ibi bikoresho. Ese ibi bikoresho ko byaje ari byo gutuma tubasha gutera imbere, byaje ari virusi, none ko bihindutse virusi, biduhindukiye urupfu, biduhindukiye ibyago, kugira ngo bitubere umugisha. Hanyuma rero twebwe rubyiruko biradusaba ko rata tubimenye. Ni gute nzagira iyo telefone nziza, nzagira interinete mu rugo, ariko interinete nyikontrole, iyi telefone yanjye nyikontrole, ntinkontrole. Menye niba ngiye kurya, telefone nyishyire ku ruhande, apana kurya ndimo ndacata. Ubundi mu mategeko, muri biology, amategeko yo kurya kirazira cyane kurya urimo uranakoresha ibindi bintu, kubera ko ubwonko bukeneye guhuga, buhugiye kuri ya digestion, kuri kugogorwa kwa bya biryo. Menye muri aka kanya ngiye kuvubura acide imeze gutya na gutya, kubera ko hinjiye ibiryo bimeze gutya na gutya, birakomeye se, birasaba gutya na gutya kugira ngo bibashe kugogoreka mu buryo bwiza. Ariko bwa bwonko uravuga ati, bwonko jya ku telefone, ujye no ku biryo, kubera ko buri singo ntago buza kugushoborera gukora ibyo bikorwa. Urashiduka nta telefone, nta kintu wakoze kuri telefone, ari wishuduke. Niba ugiye no kwandikira umuntu, umwandikire message ipfuye, nacyo gikorwa cyo kurya ntikigende neza. Ariho hantu usanga muri iki gihe, ngewe nkurikije na vision yanjye, mu gihe kiri imbere, abantu indwara bagiye kurwara ntago ari malaria, ntago abantu tugiye kugira ikibazo cyo kunywa intuza za macinya na za korera, ntago ari cyo kibazo turi buze kugira. Ikintu isi igiye guhangana nacyo, kubera ako kavuyo mu mirire, kubera ibyo bibazo kudakurikirana igikorwa runaka, bagiye guhura na stress, hahandi za stroke zigwire mu bantu, abana, abakuru, abasaza bicwe n'izo za stroke. Kubera iki? Uko kujagaraza ubwonko. Izo nari mvuze stress, kubera iki? Kutagira ahantu runaka hamwe baraha, ariko bari nahanga. Hanyuma icya gatatu navuze no obesity. Ubwo mvuze ibintu bitatu, mvuze stress, mvuze niyo obesity, ndetse n'izo za stroke navugaga. Iyo obesity kubera iki? Serire zubatse imibiri yacu, zubatse mu buryo ari imwe ku yindi.
iyashaje cyangwa se iyananiwe, umubiri ukora izindi serire zo kuza gusimbura za zindi kugira ngo umuntu akomeze ari jene. Ni ukuvuga ngo haza izindi serire ziri jene kugira ngo umuntu abashe gukomeza kugira za mbaraga. None ko tugiye kubaho ubwonko bujagaraye, ubwonko buraza gutera itoroshi he gute kuri ya serire yashaje? Ntabwo bize gushoboka. Ni usanga hari ikibazo ariho nta controle, umuntu nawe nta kintu yitekerezaho, ngiye kurya ibimeze bitya, wenda uyu munsi ku manywa nariye ibifite ibinure, kandi n'ibinure birakenewe, za lipide zirakenewe. Nijoro ko nariye ibigwiriye kuri izo lipide, nimugoroba ndakenera kuza kumera gute? Ese mu gitondo ndasabwa gufata ibimeze bite? Hanyuma usange turimo turihutira izo fast food. Kubera iki? Nta mwanya dufite wo gutekereza ku byo kurya, nta mwanya dufite wo gukora plan y'ibiryo. Nimba nkeneye izo energy giving food, nkeneye izo body protection, sibyo? Nta mwanya dufite wo guhereza icyo gikorwa. Icyo dufite ni ugucata mu bintu bidafite agaciro kandi bitanatwishyura. Usanga umuntu afite 5 yagatekereje uburyo ari no mu ahantu hamwemera ko yaguramo niyo nkoko, eje ikazaba yungutse ayaguremo megabyte. Izo megabyte ntabwo ari umu YouTube channel ngo agiye kumanaginga YouTube channel ye, ntabwo ari umuririmbyi ngo agiye ndetse kusacisha uburyo abandi baririmbyi agiye kwiga, ntabwo ari umunyeshuri mu kaminuza ngo agiye kushakisha ibindi bitabo by'abahanga bagiye bashyiraho, ahubwo agiye gukurikira ibintu runaka, za pornography, ibifilime bidasobanutse, gucatinga n'abantu atazi. Uwo mwanya tayari yisha umwanya, arijagaraje, amafaranga yakamutunze, usange mbese dusiye kubaho nk'abiyahuze. Ndagira ngo mbwira abantu rero, ababyeyi, urubyiruko, dukora ubushakashatsi, nicyo mbashishikarije. Niho tuzabamo rwa rubyiruko ruzima, rubereye umuryango, rubereye igihugu kinezezwe no kuba tugifite. Mbese tube abari mu mujishi w'intego ngari y'igihugu, y'intego ngari y'umuryango, kurenza uko twe tuba umutwaro w'umuryango. Ndumva aricyo navuga, dukora ubushakashatsi. Joseph arakoze cyane. Ari igihe tujya tuganira nkakubwira ngo ntago njya, hari igihe uvuga nkumva ndashaka kuguma kumva kuko haba harimo amagambo menshi y'ubwenge. Imana ijye guha umugisha kandi irusheho kukwagura. Joseph, hano turabimenyereye, habe mu Rwanda, habe mu bihugu bindi, usanga akenshi igihugu iyo kigiye gukora plan cyangwa se ingengo y'imari, niko babyita harya, usanga akenshi bashingira ku bantu bagishoboye gukora. Hari imyaka runaka bashingira bakavuga ati kuva ku myaka iyi kugarukira kuri iyi nibura abanyarwanda dufite bashoboye gukora bagira icyo bamarira igihugu n'aba ngaba. Bakagendera ku rubyiruko mu bikorwa byabo, mu myigire, mu ikoranabuhanga, mbese muri buri sekiteri bakagenda barebera ku bashoboye gukora. Ni akabazo kasa nk'akoroshye. Urabona urubyiruko rw'iyi minsi, rw'iyi si ya none, nk'uko tureba irimo mbese umuryango n'isi ya none birahanganye. Urabona ruri capable, urabona rufite ubushobozi bwo kuba igihugu cya planning kirushingiyeho, ukurikije uko urubona, ukurikije uko mwibona. Wenda weho ufite imitekerereze yawe n'imikorere yawe n'intego wihaye, kuko tujya tuganira kenshi nkumva ukuntu umeze, ariko ukurikije bagenzi ba muri rusange urabona koko urubyiruko dufite igihugu kirimo kirushingiyeho nta kitagwa mu gihombo. Mbese ukurikije nicyo kibazo mfite, urabibona uti? Numvise neza ikibazo mbajije. Avuga ngo igihugu cyiteguye gushingira ku rubyiruko. Mbese urubyiruko dufite uyu munsi ni urwo gushingirwaho intambwe y'iterambere kuri wa muryango n'igihugu. Icyo nicyo kibazo mumbajije. Ndagira ngo hari ibyo tuvuga ngo ni may mu byongereza cyangwa se may na must. N'amajambo abiri atandukanye kandi asa nkaho ajya kuvuga ibintu bisa. Iyo uvuze ngo may I do this, nshobora kuba nagira gutya, ufunguye inzira ebyiri, yes or no. Birashoboka cyangwa se ntibishoboka. Ariko ukivuga must, ikintu kiri must ni ngombwa, ya nzira ya kabiri irafunze, gisigaye ari gutyo kigomba gukora. Nicyo cyonyine, mbese gihindutse ikinege. Cya kintu bakubwiye you must go out, ntago uri buvuge ngo urasabwa kugira gute, gusohoka hanze. Igihugu rero n'umuryango
ndababwiza ukuri nta nandi mahitamo nta yandi mahitamo kuko nta handi ho gushingirwa. Bibiliya yavuze gute? Zaburi 127 ku murongo wa 4 yavuze ngo urubyiruko ni imyambi. Ariko se imyambi imeze gute? Iri mu ntoki z'intwari. Nimba ari umwambi ubwayo hari ubushongore n'ubukaka ufite, noneho iravuze ngo iri mu ntoki z'intwari. Ni umwambi ubwawo wifitemo ubwo bushongore n'ubukaka, noneho kandi iri ku wundi muntu wifitemo ubundi bushongore n'ubukaka. Mbese ni ubushongore n'ubukaka mu kuwukoresha n'ubushongore n'ubukaka mu gukoreshwa. Ibyo bintu nibihura urumva biri bubyara iki? None se mwebwe bakecuru, ni mwebwe igihugu, mwebwe muzatabaruka ejo mu gitondo igihugu kibubakireho. Uvuze akantu uranyibutsa akantu naraye mbonye nimugoroba. Ni umukecuru ngo yari ari muri bisi none ari muri bisi umwana w'umukobwa ukiri urubyiruko araza mukubita isakoshi mu mutwe. Noneho ngo umukecuru aramureba aramwihorera. Bageze imbere ngo umukobwa babazwa nuko umukecuru atigeze amubwira nabi. Ngo aramubaza ngo niko umukecuru ngo ko nakubabaje, ngo hanyuma namara kukubabaza ngo kutigeze umbwira nabi, kutigeze ungaragariza yuko iki gikorwa ngukoreye kikubabaje. Ngo umukecuru aramureba ngo erega mwana wanje ngo ibyo ukoze ubikoze ubizi, ngo ariko ngewe ndaviramo imbere. Ako kantu karanyishe ngo ngewe ndaviramo imbere. Bise bihura n'icyo warumbaje uti mwebwe abakecuru ni mu gihugu gigomba gushingiraho. Bivuga ngo uriya mukecuru aramurebye aravuga ati umwana ibintu akoza nkubise isakosha bishaka. Cya kabiri ntansabye imbabazi. Nta mwanya yaramubwira ati mwana wanjye nta mwanya mfite wo guhangana, ngewe ndaviramo imbere. Bivuga ngo yinjiye muri bisi ariko we arabibona ko icyapa cye kiri hafi kandi umwana aracyakomeje. Genda uzahura n'abandi. Nicyo yarashatse kumubwira. Bivuga rero ngo urubyiruko urakabuze mpita nibuka byanga bikunda urubyiruko mugomba gushingirwaho. Uravuze ngo ni imyambi yifitemo ubushongore n'ubukaka mu ntoki z'intwari. Noneho Bibiliya ikanavuga ngo hayirwa ufite ikirimba kibuzura. Nsoma iryo jambo nagize amatsiko yo kumenya ikirimba kuko hari indirimbo y'abana nari ndimo nkora. Amatsiko yo kumenya ikirimba nsanga mu rurimi rw'ikirundi bavuga ahantu umwamate ibwami, ahantu mu rugo rw'umwami. Nsanga ni ikintu gifite ubusobanuro bugari. None se Jose ibyo bintu urabivuga nibyo koko, ariko nge ndakwibariza nibyo koko igihugu n'andi mahitamo gifite kigomba kubashingiraho. None se ukizere kibafitiye koko nk'urubyiruko uri mubona ukurikiza iyi generation dufite? Urubyiruko rwinshi ruri mu biyobyabwenge, ruri mu butinganyi, ruri mu burara, iri koranabuhanga. Ngambwira rero gupangira igihugu, kwicara gupangira urubyiruko ruri muri ibyo bintu, urumva ya myambi ubugi urumva burimo. Mbese urumva igihugu cyo ni ngombwa kubashingiraho, ariko se mwifitemo ubushobozi? Nari nkivuga ku kibazo wari uvuze, reka mpere ku cyo umukecuru kuko niho twari dukomereje. Umukecuru yaramubwiye ati mwana wanjye ndaviramo imbere. Nta mwanya wo gusubizanya nawe. Mu yandi magambo burya umukobwa mu myaka 18, 23, umusore wo muri iyo myaka kuzamubwira ko azagera igihe nakagenda yububa ntabwo abyumva. Kubera izihe mpamvu? Ni bakeya bashobora kureba muri iki kiganza bakareba uburyo hano imbere hasa neza, ariko bakametekereza ko ubu bwiza buri kugaragara ngaha buri guturuka kuri iyi black space iri inyuma. So ni bakeya babasha kureba kuri wa wundi bari kureba muri miriware, bakanamenya ko hari igihe begeze kubaho bakarabywa, agenda yambaye ubusa kumva ntacyo bimubwiye, ndavuga muri cya gihe cy'ubwana, andi azagira n'ikindi gihe cyo gukenyezwa akajyanwa ahandi hantu we adashaka. Ni bakeya babitekereza. Nicyo cyabaye kuri abo ngabo, ni nacyo kirimo kiraba ku rubyiruko rw'uyu munsi. Reka nkomeze ku kibazo rero noneho warumbajije. Nari navuze ngo ntago ari dushobora kurushingira, ni itegeko, niko bimeze, kuko igihugu ntago gisetinga intego, ntago gisetinga goal y'imyaka 2. Oya, ntago gisetinga goal y'umwaka umwe. Igihugu ni projet. Muri iki gihe kimeze gutya, muri iki kinyejana tugomba kuba tuvuye aha ngaha, tugomba kuba tugeze aha naho. Abantu rero bo gushingirwamo iyo mishinga nabivuze nta bandi ni urubyiruko. Umuntu wo kureberwaho kwa gukomera kwa ya bisi ni rwa rubyiruko ruri buyitindemo. Ntabwo ari umukecuru uzayivamo ejo, ntabwo ari umusaza uri buyivemo ejo, ni rwa rubyiruko rugifite imbaraga, ni bwa bushongore n'ubukaka. Kuko umukecuru
uri bushyiremo akaziki mu bisi akanyeganyega ni bangahe nananyeganyega arigendera gutya bya gikecuru by'intege nke ariko urubyiruko n'ibidunda aradundana nayo amanuke ave ku floor yo hasi azamuka ajye ku gisenge cya ya bisi hanyuma rero nimba utarakomeje ryabati riri hasi muri ya bisi riraroboka yisange hasi mu kaburimbo nimba za nkingi za ya bisi zidakomeye zirabastinga arazimena sibyo birasaba ko bwa bushongore n'ubukaka bwa ya bisi nabwo bugendera kuri rwa rubyiruko dufite baba za mbaraga z'urubyiruko so igihugu rero nacyo ni gutyo biza kuba bimeze none kavuga ngo hamwe na bya biyobyabwenge na bwa butinganyi na bwa busambanyi na bwa bwonko budashaka gukora ubushakashatsi igihugu kiraza kubwubakiraho nkubwire ko ibi ntago ari ukuvumbura ni ibintu byabuze kuva na kera uwitwa Eliya nabwiye Imana ngo ninjye muhanuzi njyenyine usigaye ngira ngo niba ubyibuka neza yaramubwiye ngo uribeshya hari 7,000 bitari byapfukamira Bayali igihugu rero uko cyamera kose ntago kiziburira igihugu ntago kizigera kiburira urubyiruko uko dupfapfana kose uko tukigira kose ntago igihugu kizigera kibura amaboko kubera iki twabivuze neza hari urubyiruko rwiteguye gukora ubushakashatsi hari abo ngabo uko bari kwiyandarika ni nako hari abandi bari kurushaho kwisigasira yego burya hari igihe najyaga nkunda ari abakobwa bajyaga bakunda kuza bakambwira ku ishuri hamwe atari ko Jose uvuga iki kurura mukobwa w'indaya hamwe ariko se wowe kuri muramureba umutunga urutoki rumwe izindi zirimo zirareba ndi umutunze rumwe ariko izindi zose zisigaye zirimo zirakureba ntisahari nturi muramurebaho kubera ko wenda afite nubwo bwiza abasore barimo barakururwa nawe aho wowe ntago wanababuze nabaza kugutereta nturi muravuga uburaya bwe aho nturi indaya siko ahubwo wabuzuza kukurayaho kuri muravuga uriya arakopera ahari we nturi umukopezi wa cyane ahubwo wabuze naho ukopera uri muravuga abo ngabo barimo baratingana bo mu miji wenda kubera bafite nizo materiyeri zibafasha ku accessinga kuri ibyo bikorwa byabo batinganye ahari we nturi umutinganyi bwikubye ahubwo wabuze opportunity yo kuba wakora ubwo butinganyi bivuze ngo ndarwanya iki ndarwanya ya conflict ndarwanya kwa kwitana bamwana ngicyo nshaka kubwira abantu ubuzima bw'umuntu ni gatozi ubuzima bw'umuntu ni gatozi dusigeho igihugu rero ntago kizigera kibura amaboko uko abo ngabo barimo bariyandarika ni nako bihereza wa wundi ushaka kwisigasira abakobwa bose bari kwambara ubusa kandi umuco nyarwanda ntago twemera kugaragaza intege ntago twemera kugaragaza ibibero by'umukobwa njyewe reka manuri reka nihishe ngomba kuzagera aho nzagera kandi mu buryo bw'ibanga ndege nkubwize n'ukuri uretse ko yenda ari umuhamagaro ari byo wenda ari nayo nzira y'Imana undi ntago nkunda ibintu byo kuvuga cyane ntago mbikunda ntabwo nkunda ibintu byo kugaragara nujya no kureba neza wenda ubajije nk'amateka yaho nagiye niga naho niga n'uyu munsi usanga ndi umuntu ubuzima butuje bwa njyenyine mvuga ari uko umuntu aje kumvugisha Joseph ibi bimeze bite wadusobanura kuri ibi nibi ahari reka nkubwire gatoya niga tronkome nabaye duwaye w'ikigo kandi hano i Kigali ariko kuba duwaye byagenze bite baragiye baramamaza nituriza numvaga nshaka kwiga nta kindi cyanjyanye ku ishuri kuko ibintu by'ubuyobozi biravuna ariko mu buryo ntasobanukiwe naje kwisanga bantoye ntari ngeze mu wa kane naho aho nigaga École des Sciences naho nabaye represent kandi ubundi amategeko yabo bavugaga ko represent asabwa kuba yiga mu wa gatanu kubera iki birumvikana discipline ye barayirebye abantu bamaze kumwiyumvamo ariko ndajya nkubwire ngo njye nkigera mu wa kane nta dukora ibyo bikorwa byose bitandukanye mu mwaka nayimvuze ko umuyobozi wanjye w'ishuri yaje ambaza uburyo ki ibyo bintu byose byakozwe ntitwashyize hamwe nagize umugisha mbona abantu baranyumva nababwira ikintu nkabona baracyumva nakicarana nabo tukajya inama nkabona cya kintu twagiyemo inama tugishyize mu bikorwa kirakozwe icyo nicyo cyanteye imbaraga aho niho byaturutse rero ubwo buyobozi nk'uko twabivugaga nanjye nta handi navanaga izo mbaraga n'izo motivation nabaza nkabazima ese man iki kintu nicyo gihe cyo kugikora
iki kintu ko mbona gikwiriye ntago wanshyigikira tukagikora, hanyuma nanjye kampereza ubwenge bwo kumenya uburyo mbana n'aba banyeshuri, nimba ari urubyiruko tugendana durya. Hanyuma rero kuri cya kindi twari turavuga, ese urubyiruko rw'uyu munsi rwiteguye gushingirwaho imishinga n'iterambere rya leta? Biradusaba policies, birasaba igihugu policies zifasha urwo rubyiruko kugira ngo rubashe kugendana na rya koranabuhanga, babigendane na ya mishinga y'igihugu. Izo policies ni izihe? Ubwo nibo babizi ni ugushyiraho iyo mishinga yo kwigisha urwo rubyiruko ubwo buryo bwo kugendana n'ikoranabuhanga, iri koranabuhanga mugendane naryo, ariko munakorwe ibintu bikorwa birya. Mu muco wacu tugenda gutya. Ubundi umuco ntago bawuhindura, umuco w'igihugu ntago wakabaye uhindurwa, ahubwo hakabayeho kurenovera, kuwageramo ibintu runaka. Mugani se nimba twarambaraga yenda imishanana, ese iyo mishanana mu rubyiruko rw'iyi minsi tushanane dute? Reka twongereho yenda kanaka tu designing muri ubu. Bibiliya iravuga ngo ntimukishingikirize ku bantu batabonerwamo agakiza, abantu bwo gushya uburyo bimera. Yagiye mu busambanyi, yamaze kubona ingaruka yakuye muri bwa busambanyi. Yagiye mu bujura yibwira ko agiye kwiba y'amafaranga akajya kuryoshya, ariko bimuviriyemo gereza, bimuviriyemo gukubitwa, bimuviriyemo gupfa, bimuviriyemo accident, acitse ukuboko runaka cyangwa acitse urugingo runaka ararubuze. Aho ngaho ni umuhana avuyeyo, araza kukumva kuko nyine niko yubatse intekerezo ze, yemera yabonye. Icyo ni icyiciro cya mbere. Hakaba n'abandi bigira ku bandi. Runaka yakoze atya, ariko akoze gutya, yagiye mu busambanyi akuramo inda. Reka nshakisha amakuru y'uburyo yageze muri izo nzira, none nge mbona uburyo nanjye bwo kuzirinda. Yigiye ku bandi. Mbese hari icyiciro cya mbere kimwe kigira ku byakibayeho agakuramo isomo, hari n'ikindi cyiciro kigira ku byabaye ku bandi. Njyewe rero dore ukuntu meze, uburyo niga, ndi umuntu ugenda ukareba ba bantu batandukanye ibyababayeho, nanjye nkagenda nkajya ahantu hanjye nkicara mvuga ariko ejo bizaba bimeze bityo, ko bimeze bityo uyu munsi, ejo bimeze bityo, nkakuramo isomo. Njye rero nigira ku bantu batandukanye, habe Bibiliya, habe nanjye ubwanjye ku giti cyanjye, ninjye shingiro ry'ubuzima bwanjye niyigiraho, no kubyo mbona ku bandi, n'abayobozi bacu, umuyobozi wacu mukuru w'igihugu ndamukurikira, ariko nkunda Nelson Mandela, nkunda Fred, nakunze ambition, uburyo yari risk take, avuga ariko nubwo turi bakeya ariko tugomba kubohora igihugu cyacu. Ni umuntu rero nigiraho, Fred mwigiraho cyane mu gufata icyemezo, kabone nubwo cyaba kiri bushyira ubuzima bwanjye mu kaga, ariko kikarokora benshi. Aho ngaho ni ikintu mwigiraho, ariko ninjye wa mbere cyitegerezo cy'ubuzima bwanjye, hanyuma n'abandi ahubwo mfungura amaso kugira ngo nigere ku bandi bantu batandukanye. Nta muntu umwe runaka navuga ngo nshingiraho, njyewe abantu bose, buri muntu wese aranyigisha. Kubera izihe mpamvu nsoza, nta mukuru ku buryo atakoreka, kandi nta n'umuto ku buryo atakugira inama.